n'ubundi ikomeje gushengura imitima y'abantu bagiye batandukanye, by'umwihariko abakoresha imbuga nkoranyambaga bakomeje kugenda bagaragaza ko bashenguwe n'urupfu rw'aba bavandimwe. Ni ibintu bibabaje, ariko Imana y'amahoro, Imana itanga ihumure, Imana nyirihumure ibakomeze, ubwo ndavuga abasigaye, ikomeze imiryango y'aba bavandimwe. Utumva wenda mvuze ngo abavandimwe ukagira ngo bavukana mu ndimwe, oya, ntabwo bavukana mu ndimwe. Ahubwo ikintu cyaje kunera ubwoba ni uko nababonye umunsi umwe kuri story yanjye mbona abantu batatu bose bapfe, ndavuga asemana kuki wemera ko bigenda gutya. Ariko Yesu yabonye ko dutinya urupfu arangije aruhindura irembo. Niyo mpamvu ngo ndakubwira abantu nkababwira ngo uyu munsi niba ukiriho ni umugisha ugiriwe, ni amahirwe ugiriwe, ni umugisha ugiriwe wo gukora ibyo wakagombye gukora, ni amahirwe ubonye yo gutunganya ibidatunganye, kubera ko aba bavandimwe batuvuyemo ntacyo tubarusha. Aho uri witekerezeho, nanjye nitekerezeho, sibyo? Itekerezeho neza, uri kureba iyi video, uri kureba aba bavandimwe, urebe uvuge ngo ese njyewe mvuze iki, ese njyewe nsobanuye iki kuba abandi bagiye ngasigara. Ibyo nurangiza kumenya icyo wowe usigaye umara, ndatekereza uramenye icyo ugomba gukora. Ariko by'umwihariko reka tubanze twihanganishe imiryango yabuze ababo. Imana y'amahoro nyirihumure, iyo ibahe gukomera, ibahe guhumurizwa. Twebwe nk'abana b'abantu ntacyo twakora kugira ngo tubashe kubahumuriza, ariko Kristo wenyine utanga ihumure abahumurize. Ijambo ry'Imana ravuga ngo urupfu nirushaka uwarwo ngo gitumbira Yesu, ngo kubera ko azakugeza mu ijuru amahoro. Urupfu nirutinze, urupfu nabwo rutinze, dore urupfu ruratwegereye cyane. Niyo mpamvu tugomba guhora tuba maso, niyo mpamvu tugomba guhora twejejwe muri Kristo Yesu. Ndinginga buri muntu wese uri kureba iyi video, ongera witekerezeho, utekereze wowe icyo usigaye umara. Ntekereza icyo nsigaye mara. Imiryango y'aba bavandimwe yose tuyihanganishe ikomere, mu isi niko bigenda, ariko Imana y'amahoro, Imana nyirihumure, Imana izibikwiriye ibabe hafi, ibarinde muri byose, ikomeze abasigaye, ibabere umujyanama, ibabere inkomezi mu rugendo. Nubwo bigoye, ariko Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, buriya ibizi impamvu yabyo, ibizi iherezo ry'umuntu. Buriya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo jya wita ku iherezo kuruta itangira, kubera ko imirimo ya nyuma niyihesha iya mbere agaciro. Aba bavandimwe uko ndi kubabona gutya ari batatu, uko nababonye nta n'umwe nzi wabo, nta n'umwe nzi nawe, ariko birashoboka ko wenda wowe uri kubareba muri aba batatu hari umuzimo, ariko aho uherereye niba uri hafi yabo ubakomeze, ugende ubafate mu mugongo, wifatanye nabo, ubabe hafi, ubabere umuturanyi mwiza, ubahumurize. Iyo umuntu yagize ibyago abakeneye abantu bo kumuba hafi, ni ibintu biba bitoroshye. Usibye kumenya wenda ngo yitwa gutya na gutya bitewe n'amazina ariho, nk'uyu mwana w'umuhungu ndabona yitwa Gabi, uriya wo hirya yitwa Ornera, uyu wo hagati we ntago mbizi. Gusa mbibonye gutya ari abantu batatu kuri story yanjye. Nawe wibaze ibi bintu bibaye byagutera ubwoba.
utekereze kuri status yawe ya WhatsApp ubonye abantu batatu bapfiriye icyarimwe, cyangwa kuri story yawe ya Facebook ubonye abantu batatu bapfiriye icyarimwe. Ni ibintu nawe byagutera ubwoba, gusa byatumye nongera gutekereza cyane ku iherezo ryanjye. Ndagira ngo uyu munsi wa none ukongere utekereze ku iherezo ryawe, sibyo? Wongere utekereze ku iherezo ryawe. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye. Mwige gukora neza, mureke gukora nabi, mushake imanza zitabera, murenganura abarengana, muburanire imfubyi, sibyo? Uyu munsi nago nzi uburyo uri kubana na bagenzi bawe. Uyu munsi nago nzi imbuto uri kwerera abo muturanye. Uyu munsi nago nzi imbuto uri kwerera abo mukorana mu kazi, abo mwigana se, abo mubana. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kora ibyiza ugifite uburyo, kandi uhore ukenyeye, uhore wirinda kugira ngo Kristo naza gutwara itorero azasangura imaso. Nubwo ibitugerageza ari byinshi, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntacyabuze ibisitaza kuza, ngo ariko ubizana azabona ishyano. Icyo mwifurije ni ugutunga ubwenge bwa Kristo, no gutunga amahoro y'Imana muri wowe, no kwa amahoro ya Kristo yima muri wowe, kandi ukuboko kwe kwiza kukabana nawe. Imiryango yaba bombi, imiryango yose yabuze aba bavandimwe, Imana y'amahoro ibakomeze. N'ukuri ibakomeze, ntabwo biba byoroshye, ariko Kristo utanga ihumure abakomeze. N'ukuri twe nk'abana b'abantu nacyo twabona tubabwira, ariko mukomere n'abandi tutabashije wenda kubona. Birashoboka ko wenda uri no kutwumva cyangwa se no kutureba, wagize ibyago, hari uwawe wagize ibyago, cyangwa se hari uwa bavuyemo. Nanone turabakomeje, Imana y'amahoro ibakomeze kandi bakomereze imitima, ibahe ihumure. Hanyuma nawe ushobora kuba uri kudukurikira, uri kureba iyi video urwaye, birashoboka, ariko ndakubwiye ngo humura. Indwara urwaye ntabwo ari iyo kukwica, ahubwo ni uguhengama kw'igihe gitoya. Kristo azi iherezo ryawe kandi azi ibigukwiriye. Humura, ukomere kandi ushikame, Uwiteka n'Imana yawe. Shalom, shalom. Hanyuma abazi aba bavandimwe banatwarekira no munsi muri comment bakatubwira amazina yabo, bibaye ngombwa se. Hanyuma gusa igifite imbaraga, gifite ingufu, nuko igifite umumaro nuko ugenda. Niba hari n'umwe uzi muri abangaba muri aba bavandimwe banyakwigendera, ugende ubafate mu mugongo. Nicyo gifite umumaro kuruta uko watubwira amazina. Ugende kandi ubikorane urukundo, ubikorane ubugwaneza. Nzi neza ko imirimo y'abera izahora yibukwa imbere y'Imana isumba byose. Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Asalamu shalom, shalom.